Mu mateka y'ikiremwamuntu habaye abantu bake cyane bashoboye gusiga isi mu rujijo rutarangira. Amazina yabo ahora avugwa, bakagibwaho impaka, abandi bakabafata nk'abahanuzi, abandi nk'abanyabwenge banditse amagambo yuzuye amayobera. Muri abo bose hari izina rimwe rikomeza gutuma isi ihagarara ikibaza: Nostradamus. Uyu mugabo w'Umufaransa wabayeho mu kinyejana cya 16 yanditse amagambo atarigeze asaza. N'uyu munsi, nyuma y'imyaka irenga 450 apfuye, amagambo yaracyatera ubwoba, urujijo n'amatsiko. Kandi muri iki gihe hari umwaka umwe ukomeje kuvugwa cyane, umwaka wa 2026. Ese Nostradamus yaba yarabonye ejo hazaza koko? Ese ibyo yanditse bifitanye isano n'ibiri kuba uyu munsi, cyangwa se ni abantu b'iki gihe bashaka ibisobanuro mu magambo atumvikana neza? Nostradamus yari nde mu by'ukuri? Murakaza neza ku Mayobera TV, urubuga rwihariye rugamije gucukumbura no kugaragaza ibintu bihishe, amabanga atavugwa n'amayobera akomeje kuyobera isi n'abantu bayo kuva kera kugeza uyu munsi wa none. Wicikwa n'amabanga, amayobera n'ibitavugwaho rumwe tubagezeho muri buri kiganiro tubategurira kuri iyi sheni yacu kandi yanyu. Muri make, aha niho honyine wasanga ibintu bidasanzwe utapfa kumva ahandi. Icyo bigusaba rero ni ugukanda subscribe ndetse no gukanda ku nzogera kugira ngo ubone amakuru mashya mbere y'abandi. Izina rye nyaryo ni Michel de Nostradam. Yavukiye mu Bufaransa mu mwaka w'1503. Yari umuganga, umumenyi w'inyenyeri, umusizi, ariko ikirenze byose yari umuntu wakundaga kwandika inkuru zo mu mayobera. Mu gitabo cye kizwi cyane, Le Prophète, Nostradamus yanditse imivugo igizwe n'imirongo ine yanditswe mu ndimi zivanze, amagambo apfundikanye kandi nta bisobanuro bitaziguye bigaragara. Icyo benshi batazi ni iki: Nostradamus ntiyigeze avuga imyaka yeruye. Nta hantu na hamwe yigeze yandika ati: "Mu mwaka wa 2026 hazaba ibi." Ariko se kuki uyu mwaka ugarukwaho cyane mu nyandiko ze z'uyu munsi? Abasesenguzi b'ubuhanuzi bavuga ko hari imivugo ya Nostradamus igaragaza ibihe byo mu mpera z'ibihe, aho isi zinjira mu cyiciro gishya cy'amakuba n'ihinduka rikomeye cyane. Hari amagambo ye akomeje gutera ubwoba no kwibaza byinshi, cyane cyane iyo ahujwe n'umwaka w'2026 tugiye kwinjiramo. Mu ibaruwa Preface yandikiye umuhungu we César, Nostradamus yavuze ko ibyo yanditse bigera kure cyane mu gihe kizaza, kandi hakabamo umubare 3797, cyangwa se 3797. Abasesenguzi baje kubisobanura bavuga ko 3797 ari wo mwaka wa nyuma ugaragara mu nyandiko ze, bikaba byarafashwe nk'aho ari iherezo ry'igihe ubuhanuzi bwe bugeramo, cyangwa se iherezo ry'igihe kizwi ku isi. Uyu munsi tugiye kwinjira mu isi y'amayobera, urujijo n'ibibazo bikomeye, maze dusubire mu nyandiko z'umugabo wavuzweho byinshi kurusha undi wese mu mateka y'isi, turebe ibintu bine yavuze bikanganye bishobora kuba mu mwaka w'2026. Twongere tubyumve neza, hano ni ibishobora kuba, si ihame gusa. Bitewe n'uko ibyo umuhanuzi yavuze byose biba ku kigero cya 70%, bitera benshi ikikango no kubyibazaho cyane. Mu byo yavuze, ku mwanya wa mbere hari intambara ikomeye itarigeze ibaho mbere. Nostradamus avuga amagambo nk'umuriro uzava mu kirere, intambara izamara igihe kirekire, ibihugu bikomeye bizahangana. Mu bihe byacu isi iri mu makimbirane akomeye, intambara zifite intwaro zigezweho, ibihugu bifite intwaro kirimbuzi, intambara zitagaragara, iziswe cyber warfare. Abantu benshi bibaza niba umuriro uvuye mu kirere ari misile z'iki gihe. Ese isi yaba igiye kwinjira mu ntambara ikomeye ya gatatu koko? Ni ikibazo kidafite igisubizo gihamye, ariko amagambo atandukanye aracyatera ubwoba benshi mu batuye isi. Ikindi cya kabiri yavuze gishobora kuba muri uyu mwaka w'2026 ni ibiza bikomeye by'ikirere. Isi irimo guhinduka mu buryo butunguranye. Nostradamus yavuze imyuzure izarengera imijyi, izuba rikaze rizica imyaka, amapfa n'inzara bizakwira. Ibi byose kandi biri kugenda bigaragara uyu munsi wa none, mu mpera z'uyu mwaka wa 2025. Uyu munsi ibyo byose turabibona n'amaso yacu: imyuzure idasanzwe, ubushyuhe bukabije, ihindagurika ry'ikirere ridafite igisubizo cyihuse. Abasesenguzi bavuga ko hagati y'umwaka wa 2025 n'2030 isi izahura n'ingaruka zikomeye kurushaho. Aha niho 2026 ihuzwa n'ibi byahanuwe. Ku mwanya wa gatatu, mu byo yavuze bishobora kuzaba muri uyu mwaka wa 2026 harimo kugwa k'ubutegetsi n'imyigaragambyo ikomeye. Hari aho Nostradamus avuga ati: "Abami bazagwa, abaturage bagira ijambo." Abantu babihuza n'ihungabana rya politiki, imyigaragambyo mu bihugu bikomeye, kugabanuka kw'icyizere mu bayobozi. Ese iyi si irimo kwinjira mu gihe cy'ihinduka rikomeye ry'imiyoborere? Ese 2026 izaba umwaka w'ihinduka rikomeye mu mateka ya politiki y'isi? Byose ntawe ubizi, ariko amateka arimo kwandika igitabo gishya. Ku mwanya wa kane, ari nawo wa nyuma, ni urujijo n'ishakiro ry'ukuri. Nostradamus yanavuze ko abantu bazava mu myemerere isanzwe, urujijo ruziyongera, abantu bashaka ukuri gushya kutigeze kuvugwa mbere. Uyu munsi hari urujijo mu iyobokamana, abantu benshi bari gushidikanya ku byo bemeraga, abandi bagahera mu by'umwuka n'amayobera. Ese ibi byose ni coincidence, cyangwa se hari aho bihurira, cyangwa Nostradamus yaba yarabonye ibi bihe? Ukuri gukomeye abantu benshi batemera: Nostradamus ntiyatanze amatariki. Ibyinshi tuvuga bisobanura amagambo ye akurikije ibiri kuba, ariko nanone amagambo ye ahora ahuza n'ibihe bitandukanye mu buryo butangaje. Niho amayobera akomera kurushaho. Isomo rihishe inyuma y'ubuhanuzi: ahari Nostradamus ntiyashakaga ko dutinya, wenda yashakaga ko dutekereza, twitegura cyangwa tukagira ubwenge n'ubumwe, kuko ejo hazaza hatubwira ikintu kimwe gusa: isi irahinduka, ariko amahitamo yacu niyo ayigena. Ese uyu mwaka wa 2026 urimo uzazana iherezo, cyangwa ni ikindi cyiciro cy'amateka y'ikiremwamuntu? Icyo tuzi ni kimwe: amagambo ya Nostradamus aracyadukurikirana. Tumaze kugenda mu magambo ya Nostradamus, tumaze kubona uko imivugo yanditswe kera ishobora guhuza n'ibihe turimo uyu munsi wa none: intambara, ibiza by'ikirere, ihinduka rya politiki n'uruhererekane rw'ihungabana ry'indangagaciro. Tunabonye ibintu bine bikomeje gutuma isi ihagarara ikibaza. Ariko ikibazo gikomeye kiracyahari: ese ibi ni ubuhanuzi busohoye, cyangwa ni isomo abantu b'iki gihe bashaka mu magambo y'amayobera? Nostradamus ntiyaduhaye amatariki yo gutinya, ntiyaduhaye amazina y'ibihugu, kandi ntiyigeze dutegeka uko ejo hazaza hazaba hameze. Ahubwo yadusigiye amagambo adusaba gutekereza, kwitegereza no kwitondera amahitamo yacu. Ahari ubuhanuzi nyabwo si ibyo yavuze, wenda ni ukuntu twitwara iyo tubisomye. Umwaka wa 2026 ushobora kuba ikintu gisanzwe mu mateka, cyangwa ugahinduka igice gishya cy'amateka y'ikiremwamuntu. Ibyo bizaterwa n'ibyo abantu bahitamo uyu munsi wa none. Amayobera aracyahari kugeza uyu munsi, ibibazo ntibirabona ibisubizo byose, kandi amagambo ya Nostradamus akomeje kudukurikirana umunsi ku wundi. Icyo bigusaba wowe, ntabwo usabwa kubyemera 100%, ariko nta nubwo usabwa kubihakanya 100%. Icyo usabwa ni ugukomeza kugendera mu buryo isi turimo uyu munsi wa none iri kutwerekezamo. Njye nk'ibisanzwe urundi mugira banga ati aha ni ku Mayobera TV, aho ushobora kumva ibiganiro cyangwa ibyegeranyo bitandukanye bivuga ku mayobera, ibiteye urujijo ndetse n'ibidasanzwe duhora duhura nabyo muri iyi si dutuye. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi.